nkuko tumaze umwaka n'igice birenga twigisha abanyarwanda duhereye ku cyorezo cyagaragaye mu gihugu cy'abaturanyi kandi cy'inshuti cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, icyorezo cya Ebola cyatangiriye ahitwa Mbandaka ejo bundi ukwezi kwa munani k'umwaka ushize kigera ahitwa Butembo. Tumaze igihe twigisha abanyarwanda ko kwirinda icyorezo ari Ebola, ari kolera, ari macinya, icyambere ni isuku ku mubiri, gukaraba intoki n'isabune, kubigira umuco mu mudugudu aho turi hose abantu bakagira isuku, kuko izi ndwara nyinshi zandura ukoze mu mwanda wayanduye. Kubyerekeye Ebola rero nkuko tumaze igihe tubivuga, Ebola yandura iyo umuntu yakoze mu matembabuzi y'umuntu urwaye Ebola, no kuvuga amacandwe, inkari, ibimyira, amarira, amasohoro n'andi matembabuzi yose. Kuyirinda kwa mbere rero ni ukwirinda gukora kuri ayo matembabuzi, kandi umuntu urwaye Ebola aragaragara, ntabwo ari umuntu wihishiriye. Ikimenyetso cya mbere agaragaraho ni umuriro mwinshi, ariko abantu baratubaza bati uwo muriro ushobora kusangana umuntu urwaye grippe, ushobora kusangana umuntu urwaye malaria. Niyo mpamvu iyo ari icyorezo dusaba ko abantu baba maso, ntutekereze ngo ni malaria isanzwe, ni ibicurane bisanzwe, ni umusonga usanzwe. Iyo tuzi ko mu gihugu cy'abaturanyi hari icyorezo, tuzi ko abantu bagendererana, ikimenyetso cyose kigomba gutuma umuntu agira amakenga, ari uwo muriro, ari ugucika intege, ari ukubabara umutwe cyangwa mu ngingo, ari ukuruka cyane, guhitwa cyane, no gusesa ubuheri ku mubiri. Noneho iyo bimaze gukara rero haza kuva amaraso ahantu hose hari umwenge. Ibyo tumaze igihe tubigisha abanyarwanda, kandi turishimira yuko hamwe n'ubufatanye n'izindi nzego, zaba inzego bwite za leta, abayobozi b'inzego z'ibanze, abajyanama b'ubuzima, icyo twishimira ni uko cyane cyane muri turiya turere tw'iburengerazuba n'amajyaruguru abantu bamaze kubisobanukirwa, ariko nanone no mu gihugu cyose iyo bajije umuturage ubu agutondekanyiriza ibyo bimenyetso, bikaba bitwereka yuko ubukangurambaga twakoze abaturage babwumvise. Icya kabiri twigisha abanyarwanda kandi kinakomeye ni ukwirinda kujya ahavuzwe icyorezo. Ubundi ahantu hari icyorezo wirinda kujyayo, ariko ntabwo tubifata nk'ibyoroheje ngo tuvuge ngo umuntu wese arabyumva. Duhora tubyigisha abanyarwanda. Uyu munsi habonetse noneho n'abarwayi hafi y'umupaka wacu na Repubulika n'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri Goma. Ni hafi cyane, mwese murabizi, hari urujya n'uruza rw'abantu. Icyo tumaze iminsi twigisha abanyarwanda, kuva mu minsi 10-15 ishize habonetse umupasiteri wanduye indwara kandi agahita apfa. N'ejo bundi musibejo hakaba habonetse undi muntu nanone wanduye iyo ndwara muri uwo mujyi nanone wa Goma. N'ukongera kubwira abanyarwanda ngo nyaboneka ko mwumvise ko hari ahantu hari icyorezo mwahagaritse kujyayo. Ubundi wajyayo ari ukuvuga uti nintajyayo n'ubundi ubuzima bwanjye burahagwa. Iyo bakubwiye ngo ahantu hari intambara, ntabwo ujya kujya gushaka intambara, ukwiye no kubyirinda, ushobora kubyirinda. Cyane cyane ko noneho ntabwo ari wowe ushyize mu kaga ubuzima bwawe wenyine, ubushyize mu kaga ubuzima bwabo usanga, kuko iyi ndwara irandura cyane nk'uko twakomeje kubivuga. Icyo twigisha abanyarwanda rero kandi dushimangira uyu munsi ni uko umuntu adakwiye kujya aho yumvise hari icyorezo. Ikindi tubibutsa ni uko abantu bose uko twagiye tubisoma, ari wa mupasiteri mwumvise, ari uyu mugabo w'imyaka 46 wavuye kuri Goma akajya mu gace karimo Ebola, aho yaragiye gufata amafaranga ye y'imirimo akora yo gucukuza amabuye y'agaciro. Abo bose uko byagiye bibagendekera, bagiye mu duce turimo Ebola, bagaruka ntibabivuge, bakajya kwivuza mu rugo, kandi ibyo bibujijwe. Ubundi turavuga ngo niba ubonye ikimenyetso cya Ebola, menyesha umujyanama w'ubuzima cyangwa uhamagare ku murongo utishyurwa 114 wa Minisiteri y'Ubuzima, cyangwa umurongo wa polisi 112, cyangwa ubimenyesha izindi nzego zikwegereye. Tukanabwira abanyarwanda ngo nyaboneka wicumbikira umuntu uturutse mu gace karimo icyorezo ubizi. Niba se unamucumbikiye mu rugo rwawe akagira ikimenyetso, wibyihererana, wijya guhamagara umujyanama w'ubuzima ngo naza avurire mu rugo. Hamagara baze batware uwo murwayi, bamushyire mu kato,
hanyuma bamupime kuko dufite na laboratoire ibasha gupima ikatubwira ngo iyi Ebola cyangwa se Ebola. Uko byagiye bigenda rero kuri bariya bose baragiye baricecekera, bamwe batega amabisi bagendana na bagenzi babo batababwiye bati turarwaye, batabwiye utwaye imodoka bati dufite ikibazo, naho bageze bakajya kwiseseka niko navuga cyangwa kwihugika mu kavuriro gato cyangwa no mu rugo, nabyo byagiye biba muri kiriya gihugu cy'abaturanyi. Ubwo rero uko wihisha, uko utabivuga, niko wa muforoma aza kukuvura, niko agukoraho, niko aza atikingiye nk'uko biteganywa n'amategeko, niko nawe ataha mu rugo agakora ku bandi ya matembabuzi, kandi umuntu ataranagupima ngo amenye ko urwaye. Ubu ngubu uyu munsi tuvuga wa muntu umwe bavuze, wa mugabo umwe w'imyaka 46 wagaragayeho iki cyorezo kuri Goma, abantu bamaze kwegeranywa begeranye nawe abo bita contact bageze ku 138. Murumva ukuntu umuntu umwe ashobora gutera ikibazo umudugudu wose, umurenge wose. Bivuze ngo abantu twese tugomba kuba maso, ntihagire uduca muri humye, ntihagire icyo dusuzugura, ntihagire icyo dufata nk'ikintu gisanzwe. Babandi bajyagayo agiye gucuruza urukweto rumwe nabihagarike, tubanze turebe aho icyorezo kigana, urwo rukweto azarucuruze mu Rwanda arurangura ahandi. Wa undi wajyaga yagiye gusura abavandimwe abihagarike, udasuye umuvandimwe nta cyuba nawe nta cyahomba, ukazamusura ari uko umuryango w'abibumbye ishami ryita ku buzima ryavuze ngo icyorezo cyahagaze hose muri Goma cyangwa muri Kongo. Icyo rero nicyo tubasaba cyane, ubuvugizi twarabukoze, ibimenyetso abanyarwanda barabizi, bazi ko dufite amavuriro yiteguye, bazi ko dufite abapolisi twahuguye, ingabo z'igihugu, abajyanama b'ubuzima, abakozi bo kwa muganga. Tumaze no gukingira abantu barenga 3,000. Hari urukingo ruhari runakingira kuko rwagaragaje koko ubushobozi, cyane cyane igihe hari icyorezo muri Afrika y'Uburengerazuba cyatumye icyorezo kidakwirakwira. Natwe rero urwo rukingo twamaze kurutanga, twaruhaye abantu bagera ku 3,000. Nkuko twabibasobanuriye, ntabwo umuntu wese akwiye gukingirwa. Dukingira wa muntu dutekereza ngo azajya gutabara igihe habaye ikibazo. Twarakingiye, twizeye ko nyine dufite abo bantu bashobora gutabara. Dufite n'imiti, dufite imiti iri mu mavuriro ishobora kunganira igihe habaye ikibazo. Dufite ikigo kiri mu Rugerero dushobora gushyiramo umurwayi wagaragayeho icyo cyorezo. Turiteguye mu by'ukuri, ariko kwitegura kwiza ni ukuturinda kujya kutuzanira iriya ndwara. Kubera ko impamvu muri kiriya gihugu wenda mubona bitinze bakomeza bagaragaraho abandi bashyashya, nuko aho iriya ndwara ituruka bwa mbere, aho virus ituruka, aho ikunda gucumbika ni mu tunyamaswa two mu ishyamba. Twarabivuze bihagije, ni mu nkende, mu dusamunyiga ndetse no mu masha, inyamaswa zo mu ishyamba. Mu mico yabo rero barya izo nyama z'inyamaswa ndetse n'izapfuye bakaba bazirya. Twebwe icyo tubwira abanyarwanda ukuvuga ngo mukomeze umuco wanyu wo kutarya inyama z'inyamaswa zipfishije. Tuzi ko mu gihugu cyacu mbere yo kujyana inyama ku ibagiro veterineri abanza agapima. Nicyo twongera guhugurira abanyarwanda kugira ngo atazagira uteshuka kuri uwo muco akaba yazana iyo ndwara. Icyo tubona rero nuko ubundi iyo ndwara ntikwiye kwinjira mu gihugu cyacu itazanywe n'umuntu wagiye kuyishakira. Abo nibo tubwira rwose ngo nyaboneka muramenye, cyangwa se babandi bakiriye abaturanyi bakabacumbikira ntibatanga amakuru. Numva ubwo nibwo butumwa bukomeye. Ikindi wenda abantu bibaza, hari abantu ku mipaka bapima kugeza igihe imipaka irangirije akazi kayo. Dufite abantu bafite ibikoresho bapima umuriro, kuko umuriro nicyo kimenyetso cya mbere cyiza. Abo bantu barahari, barahuguwe, turimo no kongera umubare. Uko bikomera hariya niko natwe twongera imbaraga. Abo bantu barahari bahora bapima, bakareba bafite umuriro, bakamenya icyo gukora. Ariko tuzi ko hari n'abakora za magendu. Tuzi ko hari abantu bakora za magendu bagaca imipaka itazwi, bakagerageza guca muri humye inzego z'umutekano. Abo ngabo ubu noneho nta nubwo ari ikibazo cyo kuvuga ngo ni magendu, ngo ni forode, ni umutekano w'igihugu. Umutekano w'igihugu, abo ngabo ingamba zabo zirahari zikomeye zidasubira inyuma. Turabwira buri muntu wese utekereza ko ashobora guca inzira itazwi ko bizamugiraho ingaruka zikomeye, kuko nta wakwemera ko baduca muri humye, nta wakwemera ko umuntu agenda agakora ibyo akora aho agiye bitari na ngombwa, akagaruka noneho kuza gushyira mu kaga ubuzima bw'abanyarwanda. Numvaga ari ibyo ngibyo navuga. Nta Ebola iri mu gihugu cyacu, nta murwayi uragaragaraho Ebola. Umupaka urafunguye, ariko se
buri munyarwanda wese urajya gukora ikizi ko hari icyorezo ni iki ujya gukora utakora mu kwezi kumwe mu mezi abiri abantu bamaze kubonaho ibintu bigana kandi se niba ugiye uragaruka witwaye ute urifata ute hariye ese uragenda ureke gusuhuza abantu ese ibyo bikapu ugenda ufatanyije na bagenzi bawe bo muri kiriya gihugu uza amatembabuzi ariho uko angana abantu ushuhuje uzibiriwe bate uzibahuye n'abameze bate icyo tubwira abanyarwanda ni ukuvuga ngo muhagarike kujya ahari icyorezo mwe gushyira ubuzima bwanyu mu kaga ariko mwe no gushyira ubuzima bw'abanyarwanda mu kaga muri rusange kuko ntabwo icyorezo kirimo kugabanuka hari hakurya ahubwo kuri Goma hatangiye ari umuntu umwe bucya babaye babiri ubu babaye batatu muri rusange ariko iyo tuvuze batatu bivuga ngo hari babandi 120 ingahe noneho bari mu kato bategereje iminsi 21 ngo basuzumwe bature ko bagaragaza ibimenyetso niba bigaragaza batangire babone imiti ubu barimo barabakingira nibyo ni ikintu cyiza ariko nkuwakubaza tejo wahuye n'abantu bangahe wahaye ikiganza abantu bangahe ntabwo wabasha kubivuga ibyo rero bitugaragarize ko na wa wundi tuvuga ngo muri report twabonye yahuye n'abantu 30 nabo bahura n'abandi 30 giteranyo kibijana 138 uwo mubare ntabwo twizeye ko ari wo niyo mpamvu tugomba kuba maso iyi ndwara ntabwo iri mu muyaga ngo tuvuge ngo ntaho tuyihungira iyi ndwara aho kuyihungira harahari no kuguma hamwe tukirinda kujya aho iri barakoze kubirangiza byose no kuvuga ngo nta mupaka ufunze n'uyu mwanya ugiye urasanga abaturage bambuka icyo tukivuge nta mupaka ufunze ndumva imvaho nshya icyo yari yabajije ati umupaka urafunze ntabwo ufunze kubyerekeye kuvuga ngo twavuze ngo bamwe bavuze ngo umupaka urafunze abandi bati ntufunze meya ati twabujije abaturage ubutumwa bw'ingenzi nuko nubundi iyo hari icyorezo tumaze n'iminsi twumva n'ibindi bihuha byinshi mu Rwanda se haba habaye umuntu ufite Ebola ibyo tukabyumva mwara nabyumvise bushize hari itangazo ryavuye mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda bavuga ko umuntu wapfuye avuye Uganda yaba yarageze ku butaka bw'u Rwanda kandi nyamara nta byabaye bwakiye nabo bivuguruza barandika basinyana n'ushinzwe umuryango w'abibumbye ishami ryita ku buzima muri Uganda bavuga ko uwo muntu atigeze akandagira ku butaka bw'u Rwanda amakuru rero iyo ageze ku bantu atangazwa ukwinshi ariko icyo dushaka kubabwira hano nuko nta mupaka ufunzwe nta mupaka wafunzwe icyabaye nkuko meya wa Rubavu yabivuze twigishije abantu kandi turakomeza no kubigisha turabigisha mu midugudu ariko turabasanga no ku mupaka turanakomeza nejo muzabona abakozi bo mu bitaro bya Rubavu muzabona meya muzabona abayobozi b'inzego z'ibanze muzabona polisi babwira abantu ngo nyaboneka mwijyayo sibyo nyaboneka mwikwambuka umurongo w'abantu babaye muremure abantu bakerewe nibyo koko byabaye ariko ikigendero no kubabwira ngo tubishoboye twababwira ngo rwose ntihagire uwongera kwambuka wabajije tase abantu barabaho bate ntabwo ntekereza ko kuba habaye gukererwa kuriya biza gutuma twibaza ikibazo ngo abantu baraho bate abacuruzaga bakomeza bacuruze ariko bamenye ko inama twabagira ubundi ari ukuvuga ngo nimushaka ubundi buryo mucuruza ubundi buryo burahari wa wundi nahoze mvuga ujya gucuru ejo hari umugabo wahindukiye ava mu gihugu cy'abaturanyi ahindukira afite umuriro buriya tubona cases nyinshi nk'izo yaje afite umuriro turamupima dusanga nta Ebola afite ariko tukamubaza tuti wari wagiye gukora iki akatubwira ati nagiye kurangura inkweto zingahe inkweto 5 imiguru 5 y'inkweto ntabwo ikwiye kugushyira mu kaga ngo ushyire mu gihugu cyose mu kaga turagira ngo abanyarwanda bose bumve umutima nama wabo bumve inama tubagira kuvuga ngo abantu bakubwiye ngo hari icyorezo ugiye gusura umuntu gusabye kumusura ugiye gucuruza ikiro kimwe cy'icyo cyo cyose aho ngaho umuntu agomba kubanza gutekereza akareba inyungu bimufitiye ariko n'ibyago ashobora kuzana so nta mupaka ufunze rero niba byumvikanye nabi guhera mu gitondo uyu munsi namwe mudufashe mutanga amakuru y'ukuri ayo tubahaye uyu munsi niyo y'ukuri ikindi kandi nuko kugira ngo umupaka ufungwe hari urwego rubyandika rukabisinyira urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka rukavuga ngo uyu munsi umupaka urafunze guhera isaha iyi kugereye mwagiye mubibona hari igihe imipaka bafungaga amasaha noneho bigezaho kuvuga ngo igihugu gifashe icyemezo cyo gufunga umupaka ntabwo ari ukunguko byatangazwa hari urwego rwabitangaza so nta mupaka ufunze rero kugeza ubu ariko
turakomeza kureba, turakomeza gukurikira, turakomeza kuganira na bagenzi bacu bo mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubuyobozi bwa WHO, OMS, turakomeza kubireba uko bigenda. Ubwo ni twebwe n'ubundi buyobozi n'izindi nzego dushobora gufata icyemezo runaka, ariko kugeza ubu nta mupaka ufunze, nta muntu ukwiye kwibaza rero ngo abantu baraza kubaho bati. Icyo babajije bati uyu munsi Minisiteri y'Ubuzima yavuga ngo nta muntu ufite Ebola muri iki gihugu kubera la période d'incubation de 2 à 21 jours. On n'a aucun cas d'Ebola sur le territoire national. Il n'y a aucun cas d'Ebola. On a la capacité au niveau de nos laboratoires de faire des analyses et de confirmer s'il y a un cas d'Ebola en se basant sur les symptômes cliniques. On a des gens qui ont des symptômes cliniques. Le palu on peut faire de la fièvre à cause du palu, comme je l'ai dit. Les symptômes cliniques d'Ebola sont similaires à beaucoup d'autres pathologies, à beaucoup d'autres maladies. C'est pour cela qu'on doit rester vigilant, ne pas négliger, continuer à rester vigilant en collaboration avec toutes les instances, surtout le local government, les instances de base, les animateurs de santé communautaire, les agents des hôpitaux qui sont formés pour ça, pour détecter les signes, les symptômes qui sont similaires dans le cas d'Ebola ou dans d'autres pathologies. Mais c'est le labo qui confirme. Jusqu'à présent, il n'y a aucune confirmation d'aucun cas d'Ebola sur le territoire national. C'est pour ça qu'on le dit on l'affirme fermement, de façon ferme. On n'a encore eu aucun cas d'Ebola et on continue à travailler dur, à collaborer avec toutes les institutions pour justement éviter qu'on ait un cas importé d'Ebola. Parce que si on a un cas, ça va être importé. Donc ça revient aux Rwandais, ça revient à nos visiteurs, mais surtout à nous, les Rwandais, d'éviter d'importer les cas d'Ebola. Je pense qu'on a répondu à... Oui, abanyura mu yapanya wambajije ngo icyo navuze ndumva wambajije icyuzi. Iyo umuntu banamutekerejeho guhungabanya umutekano w'igihugu, ikimubaho urakizi nawe, ni ibihano byihanukiriye, kuko ubusugire bw'igihugu ni ikintu twese tugomba guharanira. Ntabwo unyura mu yapanya ubu ngubu tuvuga ngo yaba yagiye gucuruza ka forode gusa noneho araza gukekwaho ko yagiye kuzana icyorezo. Ukuvuga rwose araza kubihanirwa bikurikije amategeko agenga igihugu cyacu, kandi ni ibihano byihanukiriye. Murabizi ko ubusugire bw'igihugu cyacu ni don't touch, nk'uko umukuru w'igihugu ahora bivuga. Aho ngaho nta kujenjeka kuza kubamo, ntabwo biri bwitwe magendo gusa, haba ku munyarwanda haba no ku wundi utari umunyarwanda wagerageza kwinjira aciye mu nzira zitazwi, ashaka kwihisha babandi bapima, ashaka kwihisha ubugenzuzi bukorwa. Icyo cyaha bwo kirahanwa n'amategeko kandi twihanukiriye. Cyerekeye ibihuha, impuha nimbi. Yatubajije ati impuha zizavuzwe ko haba ari zavuze mbere ko haba hari wa murwayi wavuye Uganda kaza gaca ku butaka bw'u Rwanda, haba hari yavuga ati zavuzwe ko umupaka waba wafunzwe, ati zirabangamira iki muri gahunda zo gukumira. Twebwe ntabwo impuha zidukerereza gahunda yacu yo gukumira, ahubwo twongeramo imbaraga. Ahubwo iyo twumvise ko haje impuha twongeramo imbaraga muri gahunda zacu. Ahubwo icyo dusaba itangazamakuru ni ukudufasha guca impuha. Ikintu cyaba cyavuzwe ubuyobozi bwemeza ko bushinzwe kwemeza ko atari cyo, akaba ari bwo mubaza. Kandi muramuzi ubuyobozi mugomba kubaza muri izi kesi za Ebola ni iki. Abenshi umuntu abikora neza muratubaza, ariko umuntu ntabone impuha kuri Twitter yongera retweetinge, umunyamakuru w'u Rwanda ntabone impuha kuri YouTube cyangwa kuri WhatsApp yohereze ku mbuga. Nimudufashe gukumira impuha, kuko impuha hari abo zikerereza, hari n'abo zikura umutima. Ntabwo dukeneye gukura umutima abanyarwanda, tuzi ko nabo barimo gushyiramo imbaraga kugira ngo dukomeze tugire u Rwanda rutagira Ebola. Impuha rero nta kindi zimara usibye kudukerereza, twirinde gukererezwa n'impuha. Abakozi bo ku mupaka ntabwo ururiya rukingo ntabwo ruhabwa umuntu wese. Ruriya rukingo ruhabwa wa muntu uvuga uti niharamuka hagize ikibazo niwe uzajya gukora ku murwayi, nubwo azamukoraho yambaye yikingiye. Urukingo nyine wa mugani n'izina ryarwo rirabivuga, n'ugukingira. Ni nko kuba wambaye umwenda ugukingira
kugira ikibazo n'ingabo igukingira ariko bidakuyeho n'izindi ngamba abantu bafashe. Abo twakingiriye ni ababihuguriwe, ni abakozi bo kwa muganga, ni abakozi ba Red Cross cyangwa Croix Rouge, ni polisi y'igihugu kuko n'ubundi bashinzwe ibikorwa by'ubutabazi, hagize ikiba nibo bazajya gutabara, n'abakozi bo kwa muganga burya nabo n'ingabo baratabara. Abo nibo twakingiye, kandi abakozi nabo bo kuri bashinzwe abinjira n'abasohoka nabo barahuguwe, bazi uburyo bifata, bazi uburyo bagomba kwirinda batarinze gufata urukingo. Ibyerekeye kamera, icyo navuga nuko kamera zashyizweho kugira ngo zunganire ubundi buryo buhari. Muzi ko hari abantu bari ku mupaka bafite utwuma dupima umuriro utambutse wese. Ubu noneho tugiye no kongeramo imbaraga, abantu batonda umurongo bajye binjira neza. Ejo nabyo mutazayibona mukavuga ngo ariko abantu barimo gutinda ku mupaka. Reka batinde ariko bapimwa, nta muntu uduca muri humye, kuko murabona hariya kuri petite barriere abantu binjira ari benshi. Ziriya thermometre rero zikoreshwa n'intoki tuzabashyira ku murongo neza, umuntu ajye yinjira yapimwe neza, yasuzumwe neza nkuko bikwiye kuba bigenda. Ikindi nuko twahashyize n'amarobine yo gukaraba kugira ngo umuntu ajye kwinjira yabanje gukaraba, kandi agakaraba amazi arimo umuti kugira ngo tugabanye nyine ikibazo cyo kuba umuntu yazana virusi usibye n'iya Ebola n'izindi za macinya na za korera, ubwo dufatiramo n'ibindi. Kamera rero zirimo gutunganywa kugira ngo nazo zunganire za thermometre zisanzwe, kuko ikiza cya kamera zishobora no gufata abantu benshi icyarimwe, ni inyunganizi. Zashyizwe ku mipaka igera kuri 11, ntabwo ari kuri Goma gusa, ku mipaka ya Rubavu gusa, n'ahandi zirimo gushyirwaho, kandi turimo kuzisetinga ku buryo dushyiramo umuriro umuntu muzima, hanyuma wawurenza inzogera ikavuga, abantu bakamenya bati uriya muntu ni ukwitonda, akagomba guhabwa ubufasha agomba guhabwa. Igihugu cy'abaturanyi turakorana neza. Hari uwabibajije ati murakorana gute n'ibihugu by'abaturanyi? Duhana amakuru umunsi ku wundi. Uriya mugabo wicaye hariya witwa Nyamusore akuriye ishami rishinzwe ibyo byose, gukusanya amakuru umunsi ku wundi, tubona ripoti umunsi ku wundi, tukamenya ngo muri Kongo babonye abandi bantu babiri, abo bantu babiri babafashe batya na batya, barimo bashakisha ababegereye, abandi babegereye babaye 100, babashyize mu kato aha n'aha, barabakingiye, hari abandi bagishakishwa. Ayo makuru turayahana umunota ku wundi. Ngira ngo ngaruke no ku kibazo cya Scovia rwose yakomeje abaza, nkuko bamubwiye ko ngira ngo atari itangazo rya presidence. Uyu munsi ngewe ubwanjye navuganye na minister w'ubuzima uri muri interim Kagundia, twavuganye mu gitondo, ambaza ati byifashe bite, nanjye mubaza nti wanyu byifashe bite. Nta kibazo bafite, uwo mu gihugu cy'abaturanyi nta kibazo bafite, ariko nkuko twabivuze impuha n'impuha naho ntabwo zibujijwe. Nigeze kubona ikinyamakuru cyabo nacyo cyanditse kiti ese mwafunga umupaka mutatubwiye? Ntabwo dushobora gufunga umupaka tutaganire n'igihugu cy'abaturanyi, igihugu cy'inshuti. Hari inzego biganirwamo nkuko nanabivuze, bikandikwa bigashyirwaho umukono. Nawe yambwiye ati tuzi ko igihugu cy'u Rwanda ari igihugu gikora neza, ntabwo twari kwemereza impuha tutabonye n'itangazo ryanditse. Turaganira nabo rero umunsi ku wundi, abo dukorana akazi, baba government, zaba inzego z'umutekano, mudufashe natwe, mudufashe guhagarika bene izo mpuha, mugire urwo ruhare, kuko uko mubyandika, uko mutubaza, uko mwongeramo ngo kanaka yari yavuze iki kidafite gihamya, umuturage ashobora no gucana radio umwanya akabyumva igice, atumvise uko twatangiye iki kiganiro, agahita afata ko ngako. Murabizi hari abantu bikundira byacitse ku mpamvu nyinshi, hari ababa badafite icyo bakora, ariko hari n'abo batatwifuriza ibyiza. Ntitwifuza rero umuntu uza gucana radio yanya kumva kantu gatangiye ari gatoya, atumvise cyaduteranyirije aha, atumvise ubutumwa nyamukuru. Murakoze. Ikibazo cyabajijwe na Hakizimana gifite ishingiro, kuko ibibazo biterwa n'iki cyorezo no gukwirakwiza kuko iki cyorezo gikwirakwira hirya no hino, kigomba kwitonderwa hashingiwe no kureba ikibazo cy'umutekano. Ahantu hari umutekano na leta ikurikirana ibibera mu gihugu, ariko icyo ni ikibazo kigari cyane, kubera ko kimaze imyaka myinshi, kimaze imyaka 25. Tugakomeza gukorana na guverinoma ya Kongo mu guhashya iyi mitwe yitwaje intwaro. Ngira ngo mwanabonye ko kuvaho Perezida Felix Tshisekedi agiriye ku butegetsi hari byahindutse mu byerekeye guhashya iyi mitwe yitwaje intwaro. Donc icyo twifuza nuko
kari agace iburasirazuba bwa Kongo harangwa n'umutekano usesuye byagirira akamaro abanyekongo mu byerekeye hari umutekano ariko akaba n'ubukungu, guteza imbere ubukungu n'ubuzima, nabyo birumvikana ko byose bifite connection hagati yabyo. Rero tuzakomeza gukorana, ariko n'ubu ngubu turakorana mu kureba ukuntu twakwirinda iki cyorezo cya Ebola ntigikomeze gukwirakwira, ariko ikibazo nicyo ubwo tuzakomeza gukorana n'abanyekongo mu guhashya iyo mitwe, ari nako dukomeza gufatanya mu kurwanya iki cyorezo. Murakoze. Thank you. With relation to the issue of the WHO here about the border issue today, WHO did here, and what is WHO's take? What WHO does is if there is any information that is shared with WHO that there is a situation like you mentioned, a border closure, our responsibility is to contact the competent national authorities to seek confirmation from the competent national authorities. And even with my little Kinyarwanda, I think that the explanation the minister gave is what I had received in the morning when we inquired about, we had unverified communication about this. So the explanation is what has already been given in this meeting. With relation to the suspected travel to Rwanda that you have communicated, yes, there was an article which was posted on the WHO website, which was a report from the Ministry of Health of Uganda giving the situation of Ebola preparedness, to say that in different countries, as things are happening, there are investigations which are ongoing with people talking to contacts and so on. Unverified reports normally do not get published, and this was an unverified investigation that was going on, that was later investigated and found not to be correct. And so WHO had the responsibility, one, to remove information that was not verified, having been put on the website. And of course, investigations were going on in both countries to get to the conclusion of this did not happen. Cyambere na makuru kandi amakuru y'impamo. Icyo twongeraho twebwe nuko tuvuga ngo icyambere no kwirinda. Iyo rero dutanze amakuru no kugira ngo abantu bashobore kumenya uko birinda banifata. Ibicuruzwa ntago byizana, ntago bishoboka. Icyo turi kugerageza kuburira abaturage bacu ubungubu no kwirinda kujya ahantu hashobora kubateza ibyago byo kurwara. Kandi byukuri umuntu yarwaye n'ibyo bicuruzwa ntago n'ibyo bintu acuruza nta kintu byamumarira. Hano turagira ngo tuvuge ko strategie dufite mu kurwanya icyorezo cya Ebola igizwe n'ibintu bitatu. Cyambere kwirinda, prevent, gukumira ntikiza. Cya kabiri detect, haramutse hanabonetse n'urwaye tukamubona hakiri kare, tumubonye ataranaza byarushaho kuba byiza. Icya gatatu respond. Icyo nacyo ndashaka kucyongeraho mvuga ko twariteguye ku buryo dufite ahantu dushobora kuvurira abaturage. Ibintu bimaze kugaragara mu bushakashatsi bwakozwe ni uko iyo umuntu yivuje hakiri kare abantu basaga 70% barakira bagasohoka ari bazima. Gutinda cyane nibyo bituma umuntu aremba hanyuma akaba yanapfa. Mu byukuri urebye iterambere byabaye mu kuvura indwara bihuza n'uwabajije ngo imiti iri kuboneka imeze gute, urebye iterambere ryakozwe mu kuvura iyi ndwara birashimishije cyane kuko ubu abantu benshi basigaye bakira iyo bivuje hakiri kare. Icyo kibazo rero cyo kureba ibicuruzwa ntago byizana, biba byakozwe n'umuntu, amatembabuzi nk'uko minisitiri yabisobanuye, amatembabuzi iyo yageze ku kintu undi muntu agahita agikoraho bishobora kwanduza.
tubikangurira abaturage bamenye ibimenyetso ariko bamenye n'uburyo indwara yandura. Murakoze. Ni mwatubera abavugizi, reka tubaho umukoro nawe, sibyo? Mutubaza ibibazo byinshi tukabasubiza, hari umukoro twifuza kubaha. Mugende mutwigishirize abanyarwanda barekeraho umuco wo kuramukanya, gufata mu ntoki buri kanya. Biriya indwara usibye na Ebola bizana imyanda myinshi. Uriya urebye ugashyira kuri microscope ukareba nk'intoki z'umushoferi aho aba yakoze kuri vola y'imodoka, haba huzuye microbe ishyano ryose. Ubu ntabwo mwagenda uwo mukoro tukawubaho mukajya kwigisha abanyarwanda kujya turamukanya dutya tudafatafata mu ntoki. Urasuhuza umuntu ugasanga afite ibyuya mu ntoki, avuye kwihagarika, afite umwanda mu ntoki ntuwubona, ukajya ku meza ukarya, umuntu aragusanga muri resitora urya akagusuhuza. Ibi ntabwo twabicikaho. Uwo mukoro ntitwawubaha mukawutahana. Murakoze.